byiza kuri ukomeje gukurikira igihe Culture twizere komeze neza muri iyi minsi tugarutse muri Culture Club aho turebera hamwe amakuru atandukanye yaranze icyumweru myidagaduro mu Rwanda ndetse no hanze yarwo muri iki cyumweru habaye iki ni iki byavuzwe muri uruganda rw'imyidagaduro mu Rwanda byose tugiye kubirebera hamwe muri aka kanya kuri Culture Club kuri igihe Culture ikaze kuri mwese taramo byaranze weekend I Kigali nuko byari bice gusa mwe mu bitaramo byabaye muri iyi weekend ishize harimo bibiri bititabiriye ku bwego bwa biteguye bifuzaga dore ko abanyakigali bakeneye kwitagadura umunsi ku munsi mwe mu bitaramo byari bihari byahuye n'amananiza yo ku munota wa nyuma dore ko yatumye bitagenda neza muri iki cyumweru nkuko banyirabyo bari babiteganyije bijya gutangira ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwemereye abateguye ibitaramo nk'igitaramo cya Summer Rave Party cyari cyatumye aba DJ batandukanye barimo nka DJ Toxic, DJ Slick Strat wo muri Uganda babasabye ko igitaramo cyakorwa mu buryo bwa silent disco budateza urusaku habura umunsi umwe igitaramo gitangire. Ibi ni byo byageze ku bateguye igitaramo cyitwa Tarama Rwanda Festival nacyo bahawe uburenganzira bwo gukora inama ndetse n'ibitaramo byari bikurikira iyo nama ku munota wa nyuma gusabwirwa abagiteguye ni bahabwa uburenganzira bwo kubagomba gucurangira muri Mundi Center yagomba kwakira ibitaramo uko ari bibiri. Duhereye kuri Summer Rave Party igitaramo cyahinduye silent disco ku munota wa nyuma nyuma yuko cyabaye ku itariki 21 z'ukwezi kwa karindwi mwaka w'2023 muri Mundi Center cyangwa se hariya Rwandex ahangaha abantu benshi bamaze kumenya ko hago habiri ibitaramo bitandukanye gusa igitaramo cyitabiriwe n'abantu bake cyane nk'uko amakuru ava mu bakitabiriye abivuga. Igitaramo cyarimo aba DJ batandukanye navuze haruguru barimo nka Toxic acuranze iminota mike ubundi agahava agahita yitahira ajya mu kindi kiraka. DJ Stuart waturutse muri Uganda nawe yacurangiye abantu bari bake dore ko igitaramo cye cyahuye n'amananiza bamwe bavuga ko ngo ubicurago no kutaba biza kurangira gihinduwe silent disco kuko bari basabwe kudateza urusaku hariya muri Mundi Center nk'uko babisabwe n'umujyi wa Kigali. Dukomereje kuri Tarama Rwanda Festival yari yahuje hamwe abantu batandukanye bafite amazina akomeye mu myidagaduro mu Rwanda barimo Sandrine Isheja, Intore Masamba, Israel Mbonyi n'abandi batandukanye batanze ibiganiro muri iri serukiramuco. Nyuma y'ibiganiro nyunguranabitekerezo byaranze iri serukiramuco ryabaye ku itariki 22 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'2023. Na gatatu igitaramo cyabaye ku munsi wa nyuma cyangwa se ku mugoroba nyuma y'ibiganiro cyahuriyemo abahanzi batandukanye barimo nka Chris Easy, Kenny Keshat n'abanyarwenya batandukanye barimo Fally Mace n'abandi bahuriye muri Jeans Comedy. Muri iki gitaramo Fally Mace arugeze ku rubyiniro nk'umushyushya rugambo w'iki gitaramo yabwiye ko agomba kuvugira hasi cyangwa se akavugira ijwi ritari hejuru cyane kugira ngo adateze urusaku bakarenga ku mabwiriza bari bahawe. Ibi ngibi byaje kugira no ku mudinji wacuranze muri iki gitaramo bamusaba gucurangira kuri volume iri hasi kugira ngo yubahirize amabwiriza abatuye ibitaramo bari bahawe. Ibyageze ku muhanzi Kenny Keshat wageze ku rubyiniro hanyuma asabwa kuririmbira hasi cyangwa se kuririmba mu ijwi riri hasi birangira aririmbye indirimbo imwe gusa yise ibitambo ahita ava ku rubyiniro. Uyu nguyu yakurikiwe na Chris Easy nawe wageze ku rubyiniro gusa we yagerageje kuririmba indirimbo zitandukanye hanyuma nawe asabwa kuririmbira hasi mu ijwi ritagira hejuru kugira ngo atarenza ingano ya volume bari bahawe. Bamwe mu bitabiriye igitaramo ntibishimiye uko igitaramo cyagenze dore ko bamwe bavuga ko batazi ubwo igitaramo bitabiriye bwari bwo bavuga ko gisa n'icyabereye mu rugo rw'ahantu runaka. Nuko byari bimeze mu bitaramo bya weekend ni inshuro ya kabiri bibayeho nyuma y'uko igitaramo cya Friend of Amstel cyahagaritswe kigeze ku isaha saa tatu z'ijoro aribwo bamwe batangiye kukinjiramo nacyo cyateguwe na RG Concert Inc. Iyi ngiyi ikomeje kubera mu bitaramo bitandukanye mu mujyi wa Kigali. None isa naho yashimishije bamwe na bamwe mu bakunze itsinda rya Urban Boyz mu Rwanda. Ni inkuru ikomeje kugarukaho na benshi dore ko ari inkuru yatangiye kuvuga nyuma y'ubutumwa Humble Jizzo yashyize ku rubuga rwa Instagram aho yanditse amagambo aca amarenga y'uko itsinda rishobora kuba ryagaruka rigakora umuziki rikongera gususurutsa abanyarwanda binyuze mu ndirimbo zitandukanye ryakozwe zirimo Tayari Yawe Bibaye n'izindi nyinshi. Humble Jizzo yavuze ko hari urubanza afitanye na microphone
rugomba kuzasubukurwa kandi ngabatanga buhamya afite ari Safi Madiba na Nizo bagomba kuzaba bari mu isomo ry'uru rubanza. Aya namakuru yashimishije bamwe, gusa amakuru ari hanze avuga ko abagize itsinda cyangwa se aba basore bagize itsinda hari gahunda y'uko bari kuganira kugira ngo basukure gahunda z'itsinda ndetse harimo no kwiyunga bakarebera hamwe ikibahuza. Hanyuma kugeza ubu ngubu nubwo bataratangaza icyemezo cy'uko babasubirana muri studio cyangwa se bakaba bakora indirimbo, amakuru aravuga ko hari ibiganiro byatangiye hagati y'aba batatu bagize iri tsinda cyangwa se nk'uko biyita batatu ku rugamba. Kugeza ubu ngubu nanone abanyamuziki batandukanye bavuga ko ingi bishobora kuzagorana bitewe n'uko umwe mu bagize iri tsinda ari we Safi Madiba atari kubarizwa mu Rwanda, ari muri Canada. Mereze kuri iyi nkuru nanone yavuzwe cyane muri icyo cyumweru, ni inkuru ya Miss Nshuti Nkweto Divine. Imbwa afite ikamba rya Miss Rwanda mwaka 2022, akaba agiye kurimurana hafi imyaka ibiri nyuma y'aho irushanwa rya Miss Rwanda risubitswe. Uyu mukobwa yagarutsweho na benshi ku mbuga nkoranyambaga nyuma y'amashusho yasakaye muri icyo cyumweru. Bamwe bamushinja ko ngo yaba yarasindiye mu bukwe yitabiriye mu minsi yashize n'umukebwe witwa Sebihogo Kazeneza Melissi nawe yitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda mwaka 2022, iyo ngo yasabwe anakwa na Rukundo Nkota Elise. Nyuma y'aya mashusho yasakaye ku mbuga nkoranyambaga, abantu batandukanye bagiye bavuga ko uyu nguyu Miss Nkweto Divine yaba yarasomye kuri Kampanyinya, dore ko yagaragaraga yishimye cyane. Mu kubasubiza, Miss Nkweto Divine yavuze ko ibyo bangaba bamushinja atari ukuri. Nyuma y'ubutumwa bwashyizwe kuri Twitter n'uwitwa Yemi Winyamirambo, yavuze ko ngo umukobwa kuri we, umukobwa wasinze cyangwa se ugaragara yasinze mu ruhame, aba yarenze umurongo utukura. Aya ni amagambo ngo yanditse gusa n'ubutumwa butaciwe neza na bamwe barimo Miss Nkweto Divine, yavuze ko ibi ngibi byahabayeho kwitiranya ibyishimo no gusinda. Aya magambo yanditse uyu mukobwa w'imyaka 20 yanyujije ku mbuga zitandukanye zirimo nka Twitter, avuga ko habayemo kwibeshya ndetse yunganirwa n'abarimo Kelly Duzindana yunganiye Nkweto. Avuga ko nta nzoga zayagize zigera muri ubu bukwe, bityo ibyo gusinda bitegeze bibaho muri ubu bukwe. Ukwe Miss Nkweto Divine yari yitabiriye n'ubwo yitwa Sebihogo Kazeneza Melissi wari mu bahataniraga ikamba rya Miss Rwanda mwaka 2022, akaba ari igisonga cya mbere cya Miss wa kaminuza ya UTB mwaka 2016. Ubukwe bwabereye mu karere ka Rubavu ku itariki 16 z'ukwezi kwa karindwi mwaka 2023. Tugaruke kuri uyu muhanzi mwakunze mu myaka irenga 10 ishize yitwa Nason. Ingwe nawe yatangaje ko agiye kugaruka mu muziki nyuma y'igihe kinini yari amaze asa n'ubisubitse, akagarukana alubumu ya kane iriho indirimbo 12. Bimwe mu bikorwa uyu muhanzi agarukanye birimo na studio ye yubatse cyangwa se yamaze iminsi yubatse, ndetse n'umuhanzi agiye gufasha muri lebo yise Live Freestyle. Uyu muhanzi wakunzwe n'abatari bake muri iyo myaka 10 ishize, mvuze mwaka 2020 nibwo yarasaga ntagarutse mu muziki, nanone ubwo yakoranaga na DJ Tiwa, gusa nabwo aza gusubika ibikorwa bya muzika. Uyu muhanzi atangaza ko icyatumye asubika ibikorwa by'umuziki birimo kuba yarabanje kwicara akabanza gutunganya studio yitwa The Sound Maker, akareka gusiragizwa na producer batandukanye. Hanyuma tuvuga ngo twikize muri Tanzania, kuri ubu muri Tanzania bamaze kubona Miss wa Tanzania mwaka 2023 yitwa Tracy Nabukera, niyo mazina ye. Aya makaba yarukanye iri kamba yahigitse abakobwa 20 barageze mu cyiciro cya nyuma. Ibirori byitabiriwe n'abantu batandukanye barimo Minisitiri w'Ubuhanzi, Umuco na Siporo yitwa Dr. Pindi Chana, wari kumwe na Godfrey Magereza, uyu nguyu akaba ari umunyamabanga nshingwabikorwa wa BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa hala muri Tanzania. Miss Tracy Nabukera yegukanye iri kamba asimbura uwitwa Halima Kopwe wari umaranye iri kamba umwaka, bimuhesha amahirwe yo kuzitabira Miss World mwaka 2023.
irushanwa Tanzania yatangiye kwitabira kuva mu mwaka w'1994. Uyu mukobwa yahise ahabwa imodoka yo mu bwoko bwa Mercedes-Benz ifite agaciro ka miliyoni 30 z'amashilingi ya Tanzania ndetse na miliyoni 10 z'amashilingi ya Tanzania nk'amafaranga agomba kumufasha gushyira mu bikorwa imwe mu mishinga ye nka Miss wa Tanzania mu mwaka w'2023. Dukomereze kuri uyu mukinnyi wa filime mwakunze cyane imajye mubona muri filime zitandukanye yitwa Jamie Foxx. Nyuma y'amezi atatu atagaragara cyangwa se nta makuru mashya agaragara ku burwayi bwe, ngo yongeye kugaragara mu ruhame nyuma y'igihe kinini cyangwa se nyuma y'ibyumweru bitatu yamaze mu bitaro mu kwezi kwa Mata mwaka w'2023. Ibi ngibi iki kirangiriye muri sinema yagaragaye ashimira abantu batandukanye bamubaye hafi ndetse anizeza abakunzi be kubu ngubu ameze neza nta kibazo na kimwe afite. Uyu mugabo w'imyaka 55 yashimiye yashyize hanze amashusho ku rubuga rwa Instagram abwira abantu ko ubuzima bwe buhagaze neza, dore ko bamwe batangiye gukwirakwiza amakuru avuga ko yabatabasha kubona neza ndetse yabafite n'ibibazo bitandukanye mu ngingo zimwe na zimwe z'umubiri we. Uyu mukinnyi wa filime Jamie Foxx yavuze ko agiye kugaruka mu bikorwa bya filime yamaze iminsi 22 mo Back in Action yarimo gukinira muri Atlanta izasohoka mu mwaka w'2024. Dukomereze ku munyamideli yitwa Kim Kardashian, ngo yagaragaje ko yahugukiye gukundana n'umunyarwenya Pete Davidson atarakira ibikomere yatewe no gutandukana na Kanye Omar West mu muzi nka ye niyo wazina asigaye akoresha muri iki gihe. Mu kiganiro The Kardashian ngo yahuriramo n'abo mu muryango we abivuze asa n'uganyira Kylie Jenner na Kendall Jenner bavukana, abwira ko ngo yaba yarahubukiye kujya mu rukundo na Pete Davidson. Muri iki kiganiro Kim Kardashian yavuze ko ubwo yahuraga na Pete Davidson yahise yumva hari amarangamutima amufitiye ndetse aza no gushakisha nimero ye asanga nawe ubwe yarayishakaga aba nk'urusoro wabyukaga nk'uko bivuga. Mu kwezi kw'ukwakira mwaka w'2021 nibwo Kim Kardashian w'imyaka 46 yahuye na Pete Davidson w'imyaka 29 ubwo yari yamutumiye mu kiganiro cy'urwenya kizwi nka Saturday Night Live cyangwa se SNL Live in New York. Abangaba bahise baba inshuti nyuma y'ukwezi kumwe batangira gukundana, ariko ntibabishyira hanze cyane ko Kim Kardashian yari amaze gusaba agatanya n'uwari umugabo we Kanye West w'imyaka 46. Kuri ubu ngubu Pete Davidson akundana n'uwitwa Chase Sue Wonders, mu gihe Kanye West ubu ngubu bivuga ko ngo ari mu rukundo n'umukobwa witwa Bianca Cesori, dore ko mu isi yashyize byavuzwe ko ngo yanamwambitse impeta baba babana nk'umugabo n'umugore mu buryo bwemewe n'amategeko. Kim Kardashian aheruka kugaragaza ko yaba yarabonye undi musore umuhoza amarira gusa yirinze kumushyira mu itangazamakuru. Dusoreze mu bijyanye na sinema ku bakunda filime zo ku mugabane wa Afurika, mumaze iminsi mutabona cyangwa se hashyize ikindi mutabona filime za katumu cyangwa se filime zishushanyije. Kuri ubu ngubu urubuga rwa Netflix ku nshuro yarwo bwa mbere rwatangiye gutambutsa filime y'inkuru zishushanyije ikomoka ku mugabane wa Afurika. Ni filime yiswe Super Team 4, iyi filime y'uruhererekane yatangiye gutambutswa kuri urubuga rwa Netflix ku itariki 21 z'ukwezi kwa 7 mwaka w'2023. Yatunganyijwe n'uwitwa Marenga Murendema akomoka muri Zimbabwe. Iyi filime yise Super Team 4 yatangiye gukorwa ubundi yitwa Mama Case Team 4, igaruka ku nkuru y'abana b'abakobwa bane birusaka muri Zambia ndetse baba bahabwa imbaraga zidasanzwe bakajya bagahabwa misiyo yo kujya gutabara isi. Nubwo umwe muri aba bakobwa aba adashyigikiwe n'umubyeyi we, ndavuga se amubwira ko ngatavamo indwanyi ikomeye. Marenga Murendema yatangiye gukora kuri iyi filimi mwaka w'2019, avuga ko iki gikorwa ari kimwe mu bigiye kugaragaza ibikorwa by'indashyikirwa biri ku mugabane wa Afurika cyangwa se abahanga bo ku mugabane wa Afurika bashoboye. Iyi filimi yatunganyijwe na Tiger Fish Studio yo muri Afurika y'Epfo, akaba iherutse gutunganya na filimi yitwa Kizazi Moto Generation Fire. Iyi ngiyi ica kuri Disney Plus. Ni filimi igaragaramo uwitwa Nasty C ndetse na Florence Kasumba. Netflix ni rumwe rubuga cyangwa se imwe mu mbuga zerekanirwaho filime zikunzwe na benshi muri iki gihe, dore ko ifite abaguze abonuma kuri uru rubuga bagera kuri miliyoni 338,400 bakurikira uru rubuga cyangwa se baguze abonuma kuri uru rubuga rwa Netflix. Dusoreze nanone ku nkuru y'akababaro ya Anthony Dominic Benedetto, umuzi nka Tony Bennett muri muzika, uyu nguyu n'umunyabigwi w'umuziki wa pop na jazz yitabye Imana ku myaka 96.
urupfu rw'uyu munyabigi wo muziki rwatangajwe n'umuvugizi we witwa Sylvie watangaje ko yaguye iwe mu rugo mu mujyi wa New York. Amavu yatangajwe yateye urupfu rw'uyu munyabigwi gusa mu mwaka w'2016 yamaze igihe kinini ahanganye n'indwara ifata ubwonko cyangwa se ituma uyu muntu yibagirwa agatakaza intekerezo. Tony Bennett wari umaze kugurisha kopi za miliyoni 50 z'umuziki we asize abana bane n'abuzukuru babiri. Mu myaka irenga 76 yari amaze muri muzika, Tony Bennett yegukanye ibihembo bitandukanye birimo nka 20 bya Grammy Award, birimo icya Lifetime Achievement Award, ibindi bihembo yegukanye birimo bibiri bya Primetime Award n'ibindi bitandukanye. Umunyamuziki warwanye intambara y'isi ya kabiri yari inshuti ikomeye cyane ya Lady Gaga, dore ko banakoranye album bise Check to Check yatumye yungura Tony Bennett aba umwe mu bahanzi bakuze cyangwa se bashaje bakiriho bagize cyangwa se bagize album zikunzwe ziri imbere mu zikunzwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nizere ko twabanye neza cyane kuri uyu munsi, dusubire ubutaha turebera hamwe amakuru atandukanye yaranze imyidagaduro mu Rwanda ndetse n'ahandi hose asigaye hirya no hino ku isi. Mukomeze mugire ibihe byiza, mukomeze mubane na Igihe Culture. Bye bye.